bakunzi baraditeme banyarwanda kazi banyarwanda aho muri mwese twongeye kubasuhuza tubifuriza amahoro y'Imana muri gahunda zanyu za buri munsi mu buzima bwanyu bwa buri munsi abamerewe neza Imana ishimwe ikomeze ibabiruhande abari mu bibazo byaba iby'uburwayi cyangwa se iby'umutekano cyangwa se nibyo kuri ubwisanzure ubwo birumvikana ko ni mu kuvuga abo dusangiye uru rugamba rwo kugira ngo igihugu cyacu kibe igihugu nyabagendwa kuri buri munyarwanda igihugu gitanga ubwisanzure igihugu kirangwa na demokarasi igihugu kandi kirangwamo n'abantu bashishutse abantu bafite ibitekerezo abantu bashobora kuganira mu bwisanzure kandi bakaganira mu buryo igihugu bacyubaka kigatera imbere kuko ikintu ukunda nago ukunda ko cyaba kibayeho nabi ubwo rero byumvikane ko FPR ifite ubutegetsi bwo mu Rwanda kuva mu kwa karindwi mu mwaka w'1994 FPR ikaba nta kintu yigeze ikorera abanyarwanda kubera ko u Rwanda yafashe ubutegetsi u Rwanda n'ubwo bikenye na n'ubu u Rwanda ruracyakenye yafashe u Rwanda abaturage babasha kwihingira mu mirima bakibeshaho bakabona ibibatunga n'ibikoresho cyangwa se n'ibintu baba bakeneye byakozwe n'inganda akajya kugurisha ihene cyangwa imyaka yasaruye akaba yayibona FPR yafashe ubutegetsi abaturage bafite ubwisanzure kugira ngo bihangire imirimo bajye gucuruza ibiribwa bajye gucuruza ibintu ku muhanda ibyo byose ni ibintu byabeshaga abaturage ubu ngubu dufite igihugu aho FPR yipashije muremure kandi itazi kwiruka FPR izi kwica gusa izi kubeshya izi no gufata abantu ikabageramo business ariho ikunze gushyirwa majwi yuko iyoboye igihugu nabi ku buryo raporo zisohoka ari nyinshi zivuga ko u Rwanda rugaragaramo ibikorwa bikomeye bikabije byo kutubaha uburenganzira bwa kiremwamuntu hejuru y'ibyo FPR ikomeje kuduteranya n'abanyamahanga abaturanyi bo muri Congo abaturanyi bo muri Uganda abaturanyi bo muri Burundi Tanzania ndetse no mu karere no muri Afrika umunyarwanda aratambuka bati mwebwe muri abagambanye mushaka kugura abimukira mu Bwongereza ngo magarure mu bashiri wanyu kandi ni wanyu hatameze neza ahantu aratambuka bati mwebwe murimo gushotora abakongomani murimo gushotora bagenzi banyu ndatinze ndagira ngo mbahe n'urugero cyangwa se mbahe n'ubuhamya garaye bumbayeho narari mpuye n'abantu bageze kuri batandatu baturuka mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo babwiye ko ndi umunyarwanda mbona bamwe batangiye kurakara abandi batangira kuba ikinyamenyo umwe ahita amaza ati ariko buriya muradushaka wiki byasabye ko nicarana nabo ndababwira nti reka mbabwire mwibuke ibyo perezida wanyu yavuze avuga yuko mutagomba kuva mu mutego wo gufata iyi ntambara ngo muyigerwe ku banyarwanda natwe ubwacu tumerewe nabi ni iyi leta yaraje ishyira imbaraga mu rugomo ibyo bita oppression urugomo ariko rumena amaraso urugomo rwica ku buryo natwe tubayeho nyine duhanganye nayo iyi myaka yose ibyo iyi leta y'u Rwanda ikora ntimukabigereke ku banyarwanda ntimukanabigereke ku izina ry'u Rwanda mujye mugereka kuri Kagame na FPR icyantangaje ni uko maze kubasobanurira umwe muri bo wasaga nkaho akuze yahisaguruka ampereza umukono turahoberana arambwira ati kuva ibi bintu byatangira kuva umwaka ushize n'ubwa mbere mpuye n'umunyarwanda akambwira ibintu numva binyubatse ati uhise uhindura uko nabonaga ibintu uko natekerezaga ibintu ariko bavandimwe ibi bintu bivuze ni ibintu bigaragaza ingaruka z'ubuyobozi bubi z'ubutegetsi bubi bwa FPR bushingiye mu kwikubira ubukungu kwikunda bikabije umuturage agasigara aho ngaho umugani wa Kagame akabita ngo barafobagana perezida Kagame yabisa abanyarwanda ko bafobagana arangije yongeraho ngo biramubabaza kuba yitwa umwe muri bo ibyo ni perezida Kagame yabivuze ibi rero ngira ngo Kayitare
nangabo nibo turi kumwe uyu munsi reka mbahe ijambo basuhuze ariko turi dutangira kuri ingingo kuko FPL ibintu giye nikora bigaragaza ko iri mu nzira iri mu kugenda ijya kuvaho ariko ndagira ngo mwebwe nk'urubyiruko nk'abantu muri mu Rwanda cyangwa se muraheruka mu Rwanda iri jambo rya Kagame mwararyumvise rero mwararyumvise byarababaje byarabashimishije mwarifashe gute reka mere kuri ngabo ngabo ubanze usuza abadukurikiye hanyuma nkurikizaho Kayitare ubundi tujye mu kiganiro ngirize ngabo ngabo sinzi niba bishoboka ko sinzi niba wenda telefone irimo kuri cyangwa cyangwa iri connected ku kibyiro okay muje ngabo agitunganya iby'amajwi kugira ngo yumvikane neza reka mpe ikaze Kayitare David ni bunyumva wasuza abadukurikiye urakoze muvandimwe ashire ndagusuhuza cyane ndasuhuza n'umuvandimwe ngabo ndasuhuza n'abanyarwanda muri rusange bari hano mu Rwanda da bari hanze y'u Rwanda bose ndabasuhuza kandi nk'uko nsanzwe mbihanganisha kubera ibibazo bihari mu Rwanda bya politike mbi ya FPL na Perezida Kagame noneho ubu ngubu nanabihanganisha ku bitutsi kuko ntabwo ndabona Perezida utuka abaturage cyangwa abantu ayobora nibwo bwa mbere ni kimwe na bya bindi by'uko Perezida ashobora kwiyamamaza avuga ati nzabafunga zabagirira nabi ibyo ngibyo nibyo dusigaje kubona muri mu kwiyamamaza cyangwa se mu gushaka amajwi mu Banyarwanda ndabona ari byo bisigaye kuko nta gisigaye iyo ubungubu ndababaye cyane kuko kugira Perezida dufite Perezida uyu munsi uyoboye u Rwanda Paul Kagame ariko mu by'ukuri hari amagambo amwe n'amwe yajyaga avuga mabi ariko yongeyeho andi mabi cyane noneho ayabwira Abanyarwanda bose muri rusange ariko yikuramo avuga yuko adashada bimubabaza kuba yitwa umunyarwanda kimwe rero n'abandi Banyarwanda bose nanjye ndi umuntu ariko hano mu Rwanda byababaje ahubwo barimo baravuga bati ubungubu tuzongera kumutora ubungubu tuzongera kumushyigikira n'abari bamuriho n'abari nabo yaba yaratonesheje cyangwa se babonye benefits kubera FPL ubungubu barimo baravuga bati ibingibi ni agasuzuguro ibi ngibi ni ibintu bidasanzwe ntabwo ndabona Perezida utukaba abantu ayoboye utukaba Abanyarwanda abaturage be rero ndagira ngo mbasabe dukomeze kwamagana aya mabi kuko ntabwo mwamagana nkawe cyangwa se we ku giti cye ahubwo ndamagana imvugo ndamagana ibitutsi akomeje gukoresha murakoze bavandimwe ndumva nagusubiza ijambo ashire yego muvandimwe Kayitare urakoze cyane kandi urubivuze neza uti ndababaye birumvikana ko ku munyarwanda kugira ngo tube dufite umuntu twita ngo ni umuyobozi kuri jyewe ntandwo mufata nk'umuyobozi mufata nk'umuntu
kwitoragura igihugu kubera ko nyine n'abaturage nabo hari ukuntu tutihagararaho imbere y'igitugu imbere y'urupfu nk'abanyarwanda mu burwayi bwe nk'uko yigeze kwandika mu gitabo cya Noble Marara nibyo ko cyitwa aho yagaragaza ko Kagame ashobora kuba afite ikibazo mu mutwe ubundi biriya bintu birarenze kugira ngo umuntu ubundi kuyobora igihugu yavuze ko ushinzwe yuri perezida uba ugomba kubureba ko amategeko inzego za leta zikora zishingiye ku mategeko n'icyo perezida ashinzwe rimwe na rimwe akaba yafata ibyemezo kugira ngo izo nzego zikomeze zikore neza ari kugira ngo perezida ave mu mwambaro wa perezida agenda abwira abantu ngo birambabaza kandi umwe muri mwebwe yagombye kuba yarekuye akagenda akava no mu Rwanda akajya gushaka ubundi bwenegihugu ahandi noneho abo banyarwanda yise ko bafobagana akabihorera bagashaka undi muntu ufobagana wabayobora rero harimo ubujyarya harimo n'umujinya ariko kuri njyewe nabonye umujinya w'uko Kagame ntabwo yigeze amenyera amaze imyaka myinshi amenyereye guhora yica agakiza nta pressure imujyaho ngo abe yatsindwa abe yabura imbaraga zo kugira ngo yikore ibyo yishakiye ikibazo cya Rusesabagina cyaramuhagamye kugira Rusesabagina arekuwe cyagaragarije abanyarwanda ko Kagame ari umuntu usanzwe ko ahubwo ari n'umuntu mu by'ukuri uhuzagurika azasobanurira abanyarwanda kujya gufata Rusesabagina byari biturutse hehe inzira yanyuzemo yari ngombwa hanyuma n'igisebo akuyemo azatubwire uko akibona azakomeza yigire victim yigire ko bamuhohoteye basuzuguye u Rwanda ibiki n'ibiki yongera abeshye ngo umuntu yasabye imbabazi ngo ndazimuha bira byose ni wa mwuka wo kwikuza ariko ibi byose nyine bibigaragaza umujinya wa Kagame ku kibazo cya Rusesabagina umujinya wakurikiwe no kuza gukanga abayobozi umujinya wakurikiwe no nabonye bakoze n'inama n'umuhuro wa RPF ariko ntabwo nabikurikiye bira bintu byabo mbamo nari ibintu by'ibicupuri bitanabaho muri iyi minsi harimo n'ikintu cyo kurema ibibazo gukora uburyo mu gihugu haba ibibazo bikomeye ibibazo ndengakamere ariko noneho ibyo bibazo bikaza bigamije gushimangira ko nta wundi ushoboye gutegeka no kuyobora igihugu atari Kagame ubu ikibazo cy'inzara barimo guteza mu baturage Kagame niwe witabazwa ikibazo cy'umutekano Kagame niwe witabazwa ndabonye se ubundi abaturage bishwe n'inzara baba baranduriye imyaka hanyuma baravuga bati Kagame natabare na wundi nta nubwo tuzamutora mu magambo make niko bavugaga ariko abo baturage barambabarira nibumva ubutumwa bwacu bazumve nanjye ikintu gisa nk'umujinya nanjye mfite nk'uko ku banyarwanda bamwe na bamwe dutinya kuvuga ibintu uko biri kandi ibi bintu biri bintu bituma igitugu gihoraho ejo bundi twakoze ikiganiro ndi kumwe na Tabitha Gwiza ndetse na Aline Ndabaga indewe wagiteguye iki kiganiro yerekana ukuntu FPR leta y'u Rwanda itegekwa na FPR yerekanye uburyo leta ikora nka mafia yerekana abantu bari hejuru Kagame n'umugore we Janet Kagame yerekana abandi bakurikiraho ngaho bakabarebe bawirirwa gasana n'abanyakarundi ba uyu nguyu wa polisi banamuhoranye aribo bantu nyine batuma abo bantu bo hejuru bakomera hakaza none abandi bategura ishyirwa mu bikorwa by'urugomo aribo abo ngabo bamunyuza nubwo batakiriho n'abandi bose baba hari babampura iki bandi bose then hasi bikagaragara yuko mu baturage harimo noneho abashyira mu bikorwa urwo rugomo rwateguriwe hejuru mu by'ukuri abantu babiri gusa bagafata ibyemezo bakabifatira miliyoni 13 z'abanyarwanda bigatambuka abanyarwanda tugakomeza tukabyemera Kagame mu byo avugaga harimo ukuri harimo n'umujinya wo kubereka ko ntacyo muvuze ntacyo mumutwaye azakomeza bikore kubera ko murafobagana biriya n'ubwishongozi ni agasuzuguro
biteye ubwoba ariko aho shakwadisha nuko muri abo bantu bo hasi bamutwara sibo bamudugudu n'abandi za maneko zijya gutanga abandi bantu biravuga yuko ibintu ndi cyane niba ari uko bimeze rero ni gute wowe muturage utabaza Kagame ubizi neza ko mu bantu icyenda mwegeranye harimo umuntu umwe umugeza w'amakuru ko ayo makuru ageza kuri mutwara sibo cyangwa mutwara sibo akageza kwa mudugudu mudugudu akayazamura aho ngaho bikazamuka bikagera muri abo bantu za maneko bamunyuza n'abandi bashinzwe za serivisi za senma bikazamuka bikagera kwa kabarebe n'abandi bikagera kwa Kagame bakicara bati tugira icyo dukora kugira ngo twongere iby'abaturage cyangwa se twongere tubakande baceceke ntibazigire bahaguruka wowe ugatinyuka uti baturandura imyaka barimo kutwiba Kagame natabara Kagame arabatabara gute kandi ariwe biturukaho maze kubahagiye hamye cy'uko nta kindi gikorwa mu gihugu Kagame atakize nabira bavuga ngo abayobozi banyu ngo baramuhemukira ngo niwakora nabi ngo we ngo ntakabatagize ibyo bintu byose ni imvugo zo gwakirizwa zigomba guhinduka ikibazo nyamukuru n'ubuyobozi bubi ikibazo nyamukuru ni inzego zashyiriweho gukorera abaturage hashingiwe ku cyo amategeko ateganya ariko abantu bazikoramo bakabakorera famiye imwe n'agatsiko kabo n'abandi bantu tutazi icyo ni ikibazo gihari ni iki kigoye kugira ngo umunyarwanda uko kuri akuvuge n'abandi bakomeje kubivuga abandi bakomeje kwivuga harimo Karasira Itamange Rashid Chuma Hassan Theoneste Niyonsenga Theo Mushaidi ariko ibi bintu ndimo kuvuga mbibwira abanyarwanda nzi neza ko ari igitugu gikomeye nzi neza ko umuntu umwe uvuze bamwica bamufunga aburirwa irengero none se bizakomeza uko nguko amahitamo ahari ni amwe yonyine cyangwa se reka dufata bintu twemere iriya famiye n'abayikorera batugaraguza agati tube ibifobagara nyine nkuko bayivuga hanyuma imana wende zabadukiza nubwo imana ifasha uwifashije uzatera intambwe imwe izindi imana izaziguterera uburyo bwose twavugamo ntabwo tuzatabarwa tutabigize mu ruhare rwacu indi nzira rero niyo kwibuka yuko ubwoba butadufasha niyo kwibuka yuko abantu batarenze magana atanu badashobora kuza ngo bari imyaka n'imyaniko batugaraguza agati abo basirikare bakoresha ni abaturage nkatwe izo maneko ni abaturage nkatwe abo polisi ni abaturage nkatwe aba mutwara sibo ni abaturage nkamwe ni gute dukomeza kwemera ko aba bantu bakeya bakomeza icya mbere ngo hajya ngo habaye formatage niyo haba harabaye formatage amakuru aratambuka ku mbuga nkoranyambaga nyinshi ku maradiyo atandukanye nta muntu uzitwaza ngo ntabwo yigeze amenya ukuri cyangwa ntabwo yigeze amenya ibindi bitekerezo bitari bya FPR ko ibitekerezo bya FPR birimo urugomo gusa nta kindi David Kayitare mu kanya twari turimo kuvugisha ngabo ariko ndabona yagize ikibazo ntago mubona muri studio ubwo turaza kugeza dukomeze kumushaka kugira ngo nawe aze twifotoye cyane cyane ko yari afite amakuru ashaka kuduha ariko Kayitare nagira ngo noneho ufate iminota ihagije iyi myitwarire y'abanyarwanda imbere y'ubutegetsi bwa Kagame n'ukuntu Kagame abasuzugura n'ukuntu abatuka n'ukuntu ababwire ko ababajwe no kuba ari umwe muri mwebwe mumuteye isoni kandi mu bintu abacyurira harimo ibintu ubwe byamuhirika mwamagana ikibi umuyobozi nakora nabi mu mukambane hakindi yabasabye n'ibyo ngibyo icyo yibagiwe ni ukuvuga ko ari we muyobozi mukuru mubi uhari ko abandi bose baza bakurikira urugero rwe ariko Kayitare reka nguhe ijambo nawe ugire icyo ukora iyi ngingo ijambo ni iryawe
urakoze muvandimwe urabisobanuye ariko nange nagira ikintu mvuga mu byukuri ibi ngibi byose perezida arimo gukora ni ukwerekana ko ari umuntu w'igitangaza ari umuntu muri miliyoni 16 ari we muntu wenyine ufite akamaro umuntu ushobora gukora ibintu bitunganye abandi bose ari zero ibyo ngibyo rero njyewe ntago mbyemera nkuko abitekereza cyangwa se nkuko yabivuze njyewe ntago ndi muri abo ngabo bafobagana ntago ariko n'abandi ntago bafobagana ahubwo ni imvugo mbi ni ukuvuga atatekereje ni ugutekereza ko ngira ngo ari imana hariho imana zo twajyaga twiga kera hari izitwa gazala hari n'izindi ntibuka ariko biriya bintu ni ibintu bikomeye cyane ni ibintu by'agasuzuguro gakomeye cyane ari mu rwego rwo hejuru aho umuntu w'umuyobozi afata miliyoni 16 plus akazigira navuga sinzi ukuntu nshobora kubivuga kubisobanura ariko ni ukugira ngo yerekane yuko abantu bose nta kintu bashoboye ahubwo ari we ushoboye abaye atariho u Rwanda ntirwabaho ariko ndagira ngo mwibutse ko u Rwanda rwahozeho n'ubu ruriho kandi n'igihe azaba atakiriho yaba atakiri umuyobozi yaba ari umuyobozi ariko yaba atakiriho mu rwego rw'ubuzima kuko buri muntu wese iherezo rye ni ukuva muri iyi si ndagira ngo musobanure yuko u Rwanda ruzahoraho ahubwo abayobozi ari bo bagenda bahinduranwa cyangwa se basimburanwa naho gufata abanyarwanda ubu ngubu hane wacu inyagatare uranyura ku musaza uranyura ku mwana wabashije kumva ari amagambo y'umukuru w'igihugu akakubwira bati uyu nguyu ntago tuzamutora uyu nguyu arakabije gusuzugura abanyarwanda arakabije ku panda mininga ko abantu bose ari n'abari abayobozi bose ni zero ibyo ngibyo rero bari abayobozi nibo bakabaye batangira kwibohora mu mutwe bakagira imitekerereze yabo ku giti cyabo bakareka kugendera ku muntu umwe cyo nicyo kibazo tugifite hano mu Rwanda aho usanga abantu bakabaye babohora abaturage nk'abayobozi bari hafi aho ngaho aribo baceceka bagakomeza kugira ngo babone umugati ariko ndatekereza ko n'abatari abayobozi n'abandi bantu bandi batari abayobozi badafite iyo myanya nabo bariho rero bagomba kwikuramo ibintu byo guceceka kuko guceceka ngiye mbona no kugambanira abanyarwanda abo bagakomeza kubona umugati abandi bagakomeza bakarya amapusi bakarya imbwa nk'uko mujya mubibona ku mbuga nkoranyambaga abantu basigaye barya amapusi barya imbwa ibyo kurya ikibazo cy'ibyo kurya hano mu Rwanda kirakabije ibyo kurya birahenze nta nibiboneka ariko ntangazwa nuko abategetsi bamwe na bamwe bavuga ngo nta kibazo cy'ibyo kurya bihari icyo ni ikikwereka ko ari ubugambanyi bagambanira abo bayobora bagambanira abo bahagarariye nk'abari bashinzwe abandi nka ziriya ntumwa za rubanda abaturage baba baratumye kugira ngo zibavuganire ibibazo byabo nta kintu baba bavuga ahubwo babibereye mu bintu by'intambara bibereye mu bintu bifite inyungu kuri Kagame n'abambari be cyangwa se ni groupe ye kugira ngo bakomeze batinde ku butegetsi kugira ngo bakomeze basahure abanyarwanda n'ibihugu duturanye ariko mu by'ukuri yendagaya cyane bari abayobozi babicaye hariya bakababwira kuriya ntihagire n'umwe
uhaguruka cyangwa se ngo afate ijambo asoba agira ikintu asobanura akeburiye perezida kuko perezida ni umuntu nk'abandi kuba avuga ibintu nka biriya ahubwo ngiye birantangaza n'umuntu n'umushumba wahangaha Nyagatare ntabwo ashobora kubivuga biriya bintu dore ko abashumba bajyaga bavuga kera ngo baratukana ibyo ni bya kera ubu ngubu aba abubu ngubu n'abantu bo mu kinyejana ko ubujiji bwari buriho kera cyangwa imibereho ya kera si iriho uyu munsi urasanga umushumba yifitiye ka smartphone yarabashije gusoma akamenya gusoma no kwandika cyangwa se afite na degree dore ko imirimo yabuze n'agahinda rero n'akaga gakomeye cyane kubona umuntu ufite degree cyangwa se ufite yindi level yindi iri hejuru usanga arimo kuragira inka arimo gukora iyindi mirimo ibyo ngibyo ni ingaruka mbi z'ubutegetsi bubi cyangwa se politiki mbi iba itarateguye uko uburyo ya creating imirimo uburyo yafasha urubyiruko ahubwo ikarubwira iti mwihangira imirimo iyo ubushobozi bwo kwihangira imirimo bubuze niho usanga umuntu yagiye gushaka imirimo yo kuragira inka yagiye gushaka iyindi mirimo idashobora kumuha ibyo akeneye cyangwa se ngo ibyo yigiye abikore nk'uko yabyigiye muvandimwe rero ashire ubu ngubu turi mu gihe cy'akababaro gakomeye cyane kuko abanyarwanda baracyababaye sintekereza ko ibintu nk'ibi ngibi bishobora kwibagirana gusa nk'uko bisanzwe ndabihanganisha namwe mujye mubihanganisha ariko izi ni ingaruka mbi zo guhitamo nabi izi ni ingaruka mbi ariko ntabwo ntekereza ko hari abantu bahitamo ko perezida avuga gutya ahubwo na wa wundi umutora noneho yamuvuyeho na wa wundi wari waracengejwemo amatwara y'uko ariwe ushoboye kubasha gutekereza agasesengura yamuvuyeho ahubwo ikintu gisigaye kibabaje nuko abayobozi bakorana bariya yabwiraga bo bari bari kumwe nubwo yabwiraga abanyarwanda bose n'abatari bahari ndavuga abari bicaye hariya muri kiriya cyumba biriya ni ibintu byanyeretse yuko n'ubundi bariya aribo bafobagana abayobozi naho abanyarwanda bandi ntabwo bafobagana kuko hari abavayo bagavuga bati wavuze amahano wakoze amabara gutuka abanyarwanda ariko abafobagana dore ni bariya bari bari muri kiriya cyumba habuze n'umwe usaba umwanya cyangwa se ngo asabe ijambo akebure perezida amubwire ko akoze amakosa amubwire ko atutse abanyarwanda bose maze yikosore kuko nubwo wenda nta muntu udakosa ariko amakosa ya perezida cyangwa se imvugo za perezida mbi cyane zuzuyemo gusuzugura cyangwa se kwandamayininga abanyarwanda ni nyinshi izo kwigamba kugira nabi izo ndakwica za zindi zose mbi zimaze kuba nyinshi wendi yaba bivuze rimwe cyangwa se ayikoresheje rimwe ushobora kuvuga uti ni umujinya cyangwa niki ariko bigaragara ko ari ibisanzwe ariko akomeza yongeraho kugira ngo yisubireho urabona ko nta gahunda yo kwisubiraho abanyarwanda rero nibo bagomba gufata ijambo rya nyuma cyangwa se nibo bagomba kwirengera kugira ngo atazongera kubatuka cyangwa se niyo mikorere mibi yose ya FPR na Perezida Kagame ihagarare muvandimwe ashire wafata ijambo niba umuvandimwe Ngabo yabonetse nawe akagira ikintu avuga cyangwa se akagira icyo adusangiza urakoze yego urakoze Kayitare muvandimwe ntabwo mbona Ngabo muri studio ashobora kuba agize ikibazo cya connection cyangwa telefoni yamunaniye buriya twamuhaye ka message ko naboneka ahita aza
akadusanga mu kiganiro gutwe twakomeza mu bintu byari cyo nshaka ko tuganiraho kuko abanyarwanda impamvu dukurikiganye no kugira ngo abanyarwanda babone indi shusho itandukanye ni n'ibivugwa mu Rwanda bivuzwe n'ibinyamakuru bikorera mu kwaha kwa FPR ibibazo byose muri ukubona dukuyemo ikintambara intambara Kagame yashoje muri Congo ibindi bibazo muri ukubona ibibazo by'ubutabera ubuyobozi butabakurikira butabafasha ikibazo cy'inzara ikabije ikibazo cy'ubushomeri ibiciro bikomeza kuzamuka imishahara itazamuka ibyo byose mugomba no kubona mu yindi shusho yuko amatora aregereje amatora ya perezida wa Repubulika yo guhatanira umwanya wa Repubulika cyeye gifashe ko yishakira za gikora mu cyishakira niko mu mutwe we atekereza uko ubusanzwe iyo amatora ari hafi kugera ushaka kuguma ku butegetsi cyangwa ushaka ko ishyaka ryawe rigomba ku butegetsi gukorera neza abaturage serivisi zapfuye uhita ukora uburyo uzikosora niba hari ubukene ugashyiraho gahunda yo kugira ngo abantu bave mu bukene niba hari ikibazo cy'inzara hakajyaho gahunda ihamye yihutirwa yo gukura abantu mu nzara no wenda no kwihaza mu biribwa uko niko bigenda mu busanzwe kugira ngo rero aka kanya tuvugana bibe bikorwa ukundi nuko Kagame muri umutwe we yumva ko iki gihugu ari icye yumva ko afite uburenganzira bwo kugikoramo icyo yishakiye kuko ntabwo afite ubwoba bw'uko hari undi muntu waza ngo bahatane amutsinde amukure kuri iriya ntebe yicaye yo ku ngufu nicyo bigaragaza icyo ni kimwe cya mbere ikindi kibigaragaza cyangwa se naho bishingiye ni uko uyu Kagame na FPR bafashe gahunda yo gufunga urubuga rwa politike no kwima abanyarwanda ubwisanzure kuniga itangazamakuru ryisanzuye ni ukuvuga ngo hagomba gutambuka ibiganiro by'abanyamakuru badashobora kuvuga nabi Kagame hagomba gutambuka ibiganiro bimusingiza hagomba no gutambuka ibiganiro bijyo by'abaturage kuri za YouTube ndaryamanye n'abagabo 500 ndaryamanye na pasteri ndaryamanye n'ibi hahora hari ibintu bibi cyane ariko bigamije kuyobya rubanda kugira ngo rugume mu kinya bateye iyo rubanda noneho kuko atikanga umuntu bahangana kandi abashatse guhangana nawe barahari ariko yarabatinye ni umunyabwoba ndabwira intore mwebwe intore uyu perezida wanyu wabise ibifobagana ni umunyabwoba yaba atagira ubwoba abakorera neza abanyarwanda atabakandamiza noneho hakaza n'abantu bumva ko bagomba guhangana nawe mu matora mu bitekerezo akabatinda kubera ko yakoze neza ariko we arabizi ko akora nabi nta gahunda afite yo kubihindura ndetse noneho yihaye rugari mu gukomeza guteza ibibazo abaturage mu by'ukuri no gukinisha ubuzima bw'abantu reka mbakeneshe reka mbafunge reka mbabaririgiye nabishakiye reka ntange ibigori ahanaha ibigori babaha ni ibigori baha inyamaswa muri Amerika biriya bita impungure ibyinshi byaturutse ahantu habi cyane mutazana byita ngira ngo mu gihe cya COVID mwabonye abantu bafashe ibyo babisubiza iyo ngiyo ku murenge cyangwa se mu buyobozi bati musubirane ibishyimbo byanyu byagaze cyangwa se byapfuye niyo ngo nibyo ngibyo ababwira ngo yabafashije nabyo ni ubusabusa Kagame ashaka gufasha abanyarwanda ni ugufatanya amafaranga yibye muri Congo ayo yibye abanyarwanda akayashyira muri kesi za leta akaza kunganira abaturage
mu gukemura ikibazo cy'inzara no gushyiraho gahunda ihamye kugira ngo u Rwanda rwihaze mu biribwa. Iyo gahunda nta yihari n'imihaza mu biribwa muzabona imbaraga zo gutekereza, ntabwo muzagwingira mu mutwe, muzabona imbaraga zo kugira ngo mutekereze ejo hazaza hanyu, kandi nimuhatekereza muzasanga kidobya, muzasanga rutangira rwabyo ari Kagame na FPR. Ibi byose turimo kuvuga byabayeho mu mateka n'agari turimo guhimba. Amateka yagiye abyerekana ko ari ibintu bibaho. Ubwo rero David, ibi bintu byo guteza amakuba abaturage kugira ngo noneho ugaruke uvuge ati abandi bayobozi ni babi cyane nta kigenda, uze unabatuke unabatamaze, bira bintu bikorwa n'umurwayi gusa ubundi kugira ngo kurasa kugambanira u Rwanda bigira ingaruka, ntago wabisimbuka ntago wabicika. Akabwira umuyobozi imbere televiziyo ngo nanjye mfite ibyo nakora, nta kindi twatekereza atari ukubwira ati nukomeza kumvuguruza ndakwica. Icyo nshakubwira, uwo si umuyobozi, uwo birenze n'umunyagitugu. Habyarimana yari umunyagitugu. Ntago nigeze nkunda leta ya Habyarimana nubwo nari mutoya, nta nubwo nyikumbuye pe. Ariko igitugu cya Habyarimana n'icya Kagame biratandukanye cyane. Cyane. Ntago nigeze mbona Habyarimana kuri televiziyo atumiza amateleviziyo ngo yicaze ingabo hariya atangira abatuke, yicaze abayobozi atangira abatuke, atangira barebe nabi umuhuro wa FPR. Byose umuhoro wa emere nde byose byabaga byakozwe muri za kongere, ibindi bikaba mu kwizihiza ngo kuri Stade Amahoro ya gatanu rusengishije ntanembera kubera ko ijyanye n'impfu z'abantu uburyo yakoye ubutegetsi bwa Kayibanda. Bref, reka no kujya muri iyi deba, ariko Kagame ni umugome w'umurwayi ufite abantu bamwegereye bemeye kumurwaza no gukorana nawe muri aya mabi, ariko ni ibintu bizabagaruka. Uru rugomo, uyu mushinya mugenda muzamura mu baturage, ntago muzi umunsi uwo mushinya wabakwiriyemo wose, ntago muzi ukuntu bizagenda. Nk'uko twabivuze Kayitare mu minsi yashize, igihe twitaga twabatije FPR ngo ni Marie Antoinette, wa mwamikazi wo mu Bufaransa, abaturage babwiye ngo babuze umugati, ati niwe mwabuze umugati mushake keke, mushake gato aba ariyo mubye. Kandi ariyo yari ihenze kurusha n'umugati. Exactly. None Kagame araza ati murafobagana mu gace kika mwese. Imbaga yose ntiyagira n'umuntu uhaguruka ngo yisohokere atanavuze. Ahubwo tujye kora utuntu umuntu ngo arimo gusaba imbabazi. Mumbabarire, sinshaka kujya mu busaba bwite bw'abantu cyangwa se gucira imanza abantu, ariko hari igihe ndeba kiriya gihe ukuntu gitegekwa, ukuntu abaturage bagaragazwa hagati, nkavuga ndetse buriya koko n'uwavuga ngo aratashye ngo agiye kuba mu Rwanda ngo noneho ngo reka kunenga tubireke, kuko hari benshi mujya mu bitumye bitwandikira, singiye kuvuga amazina, mutwandikira muti ibintu bivemo ntacyo bimaze, ahubwo uzaze u Rwanda rumeze neza, umukuru w'igihugu ufite imbaraga z'umurengera abitanga murafobagana. Mukumva ko abanyarwanda bose bazemera kwitesha agaciro bigeze aho ngaho? Ongewe ntabwo mbikozwa. David, ibi byo guteza amakuba abaturage hagamijwe gutegura amatora, dore noho ahita aza nk'umucunguzi, ubu mwitegura abayobozi bagiye kweguzwa benshi cyane no guhindurwa ni benshi cyane. Kubera iki byitwe ko nibo bicaga ibintu, tujye kubikosora, amatora narangira asimbure abo bicaga akoresha, abasimbure bamwe arabica abandi akababika, abandi bakabura irengero, abandi muri gereza, abandi bakaba aho ngaho bagafobagana nyine, yongera agarura abandi bantu baze bakore bamukorere, mwebwe mukomeze nyine mufobagana inzara ibice, aza abashukisha imfashanyo nkeya cyane
yamara gutorwa indi myaka 5 akabakanda ibirago mugomba kubyemera ariko nta wabakunda kurushwa mwikunda mwabanyarwanda mwe kebwo musanzu turutanga Kayitare ari mu Rwanda buri munsi abafite risque yo gufungwa kuburirwa irengero no kwicwa buri munsi mu mezi ageze kuri 6 buri cyumweru dukorana ibiganiro 2 yagize ubutwari ikora mu bwoba ariko naravuga ati aho kugira ngo mbeho nteshwa gaciro nk'ibingibi nishaka nzapfa Kayitare nkuvugiye ibintu wenda ntiyari ngombwa ariko iyo principe ugenderaho niyo mahame yawe ugenderaho nizo nta gaciro ufite oya niko bimeze hari n'abandi muvandi mwashire ibyo uvuze uravuze uti urabimvugiye ariko niko bimeze n'abandi bambanjirije byababayeho ko si nge wabaye wa mbere mu ku raising ijwi cyangwa se ngo mvuge bitagenda neza nenge imvugo nka ziriya n'andi mabi yose ari kubera hano mu Rwanda ariko abambanjirije nanabashimira uko byabagendekeye mwarabibonye singiye wa mbere ubwo ngubwo nyine buri muntu wese unenga buri muntu wese uvuga amabi abona hano mu gihugu cyane cyane ababa ari hano mu gihugu barafungwa bakaburirwa irengero abandi bakicwa ariko ntago bizahagarara ahubwo uko bagenda barushaho gukora urugomo niko abantu bagenda barushaho kwiyongera inama rero naha iyi leta iyobowe na FPR nuko yahagarika ibikorwa bibi nibwo itazabona abayinenga nibwo ntazongera ku ya kuri radio ngo ntabarize abanyarwanda cyangwa se mvuge mbivuga kugira ngo bihagarare ntabwo mba mbivuga kugira ngo mbikongeze kuko ngiye nkunda u Rwanda w'ikimini zinkunda abanyarwanda abanyarwanda ntabwo nkunda imisozi wenda u Rwanda n'abantu nkunda u Rwanda rero ni ugukunda abantu bari muri icyo gihugu mu Rwanda rero bari bavuga ngo twanga u Rwanda ntabwo binyuranye n'amahame yanjye kuko njyewe nkunda u Rwanda rugizwe n'abanyarwanda rero kuba ndi kuri risk nshobora kugirirwa nabi cyangwa se nkahura n'ibindi bibazo bikomeye cyane kubera ko navuze ko abantu bashonje kubera ko navuze ko kwita abanyarwanda abantu bafobagana atari ibintu byiza ibyo ngibyo rwose nimbizira nzagende mvizire nzagenda nishimye nzagenda numva ko nguye mu gikorwa cy'ubutwari cyangwa se ntaguye mu bujura ntaguye mu bindi bikorwa bishobora kuba ari bibi byagaragara nabi cyangwa se bitari byiza muri rusange muvandimwe rero ashire ngarutse inyuma kuri iriya jambo ntabwo ari njyewe ryababaje ngenye ahubwo njyewe nuko ari njyewe ushobora kuvuga abantu benshi bakanyumva ariko ndakubwiza ukuri hano iwacu i Nyagatare aho nanyuze hose urubyiruko nagiye nganira narwo ravuga ruti noneho uriya musaza arakabije agiye kure arakabije cyangwa se agiye kure cyane kuko ibintu byose mu by'ukuri buriya hari ibintu bidashimishije abanyarwanda bitanabashimishije ariko noneho ibi ngibi byo nagahoma munwa aho umuntu ashobora gufata abantu ariko reka njyewe ngira ikintu mvuga comment nshobora gutanga kuri biriya kuri ariya magambo nuko abantu bafobagana nabonye ariya bari bicaye hariya muri kiriya cyumba kubera ko n'ubundi nta n'umwe wegeza agira icyo abivugaho kuko ngo yamagane ziriya mvugo naho abandi banyarwanda
hari abanyarwanda badashobora kwemera gutukwa cyangwa se kwemera ko bafobagana ni benshi ntabwo ari njye njyenyine ni benshi cyane hari n'abandi benshi cyane n'umubare munini gusa igisigaye ni ukugira ngo birwaneho barebe ukuntu bakwigobotora umuntu uhora batuka umuntu uhora abakoresha imvugo mbi nka ziriya biriya ni ibintu bishushanya bikwereka yuko umuntu yigize kingi wa mugani w'imvugo z'urubyiruko rwa hano mu Rwanda yigira kingi yigira Imana ntazi aho yaturutse kuba rero ndimo kumunenga nta kintu mfa nawe ahubwo ndanenga imvugo ze ndanenga amabiye hatagira unyumva nabi naho kuri biriya ibyo yavugaga avuga ati none David mbabarire aho ngaho gira ibyo nkubaza ko hari n'abantu babibajije yuvuze uti ndanenga imikorere mibi ariko nta kintu mfa nawe ubushatsi bwa ko kuba Kagame Paul nk'umunyarwanda usanzwe we ntimunaziranye ariko ubushaka kuba ko umukuru w'igihugu witwa Paul Kagame mu mahitamo ye mabi ubinenga kandi ubirwanya sinzi niba washyira umucyo kuri icyo kintu uvuga ko abantu benshi bajya babyibazaho bati se ntabwo twatwumvise ashaka kuvuga David ikibazo cyanyu wacyumvise noneho wasubiza abanyarwanda abakunzi baraditi bakumva neza icyo ushaka kuvuga ijambo ni ryawe urakoze muvandimwe uvuga ko nta kintu mfa na Kagame cyangwa se perezida uyu munsi utegeka u Rwanda kuko kuyobora nta kuyobora ni kwiza gutegeka nuku ni nka biriya babikorerwa mu Rwanda aho usanga nta bwisanzure ugasanga umuntu yategetse itangazamakuru ntago ryisanzuye mbega hakabamo ibintu byo kuba dictator cyangwa se umunyagitugu ubundi gutegeka nabijyanisha na dictatorship cyangwa se igitugu ariko nkusobanuriye ukuntu njyewe mba nta ikintu mba mvuga iyo mvuga ko nta kintu dupfa hari abantu bavuga ko kuvuga ko kuri perezida Paul Kagame hano mu Rwanda ari ukumwibasira icyo mba nshaka rero kuvuga ni uko ntamwibasira nk'umuntu cyangwa dufite ikintu dupfa cyangwa se wenda hari ntamwibasira nk'umuntu ku giti cye ahubwo iyo mvuga ko nta kintu dupfa bamvuga yuko nenga ibikorwa bye ariko ubusanzwe simuzi ntanzi iyo niyo aho ngaho niho mbanganisha naho uvuga ko wenda nta kintu dupfa mu bundi buryo duhuye ngiye sinanamusuhuza kubera ko ibikorwa bye abantu bababaye kubera we ni benshi urubyiruko rurahangayitse abantu nyarwanda abanyarwanda arabatuka uko yishakiye ntabwo abaha agaciro mu byukuri iyo ndimo kuvuga ko nta kintu dupfa mba mvuga yuko atari ukumwibasira ku giti cye cyangwa se hari ibindi bintu wenda bidasanzwe ko abantu bamwe bavuga ko hari abantu bagutuma kugira ngo ujye kunenga ariko njye mba nenga ibintu ndeba mba nenga ibintu biriho so ndumva mbigusobanuriye wenda aho ntasobanuye neza wakongera ukambaza vandimwe birumvikana kuri njye birumvikana cyane David Kayitare nzi neza urugamba urimo ko rumeze ndagwagurukije nzi n'icyo uharanira ugomba kugira ngo abakurikira ijyano batakuzi bumva wenda nk'ibyo bintu bakabyibazaho bamenye neza icyo ushaka kandi ubasobanuriye neza byumvikanaga mbere ko dusoza ikigendo cyacu uvanwe Kayitare
mukanya twoze tuganira na bagenzi bacu nangabo twari turi kuno ngo yageze aho akagira ikibazo ntabashe kuboneka ariko na Adam Rugero nawe twaganiriye mukanya mbere yuko tujya mu kiganiro tujya muri studio hari ibyo Adam Rugero duhaye amakuru ngira ngo wenda wafata imiti itanuka bisangiza abadukurikiye bijyanye n'imibereho y'umuturage aka kanya mu gihugu yifashe gute wenda nge wenda za kuvuga kubijyanye na Kongo ariko wowe wavuga wenda kubijyanye n'umuturage uko amerewe aka kanya mu minota nk'itanu niba bishoboka ijambo ni ryawe urakoze muvandimwe uko bihagaze hano mu gihugu ibibazo ntago bibonerwa ibisubizo ahubwo birarushaho kudogera kuko nkuko iminsi igenda yicuma cyangwa se y'imbere niko ibibazo bikomera cyane hari ibibazo bijyanye n'ibiciro ku masoko byo kurya nta bihari hano mu gihugu ariko ugatangazwa nuko nk'abantu bashinzwe kohereza ibihingwa mu mahanga cyangwa se umusaruro ukomoka ku bintu by'ubuhinzi n'ubworozi bavuga ko wiyongereye ibyo ngibyo ni bya bindi bitangaza mpora mvuga imibare ipfuye ariko byose yabiganisha biba bisobanuye yuko ari uwo nguwo wasinye kuri iryo tangazo cyangwa se ukora muri ibyo bintu nawe nta bwisanzure abafite kuko ibyo kurya byiyongereye bijya mu mahanga ni ukuvuga ngo abanyarwanda bakabaye babanje kwihaza kwanza mbere y'uko ibyo kurya bijya mu mahanga ibibazo by'uburaya buterwa no kubura imirimo ibibazo ibyaha kwiyongera umubare w'abanyabyaha kwiyongera biterwa no kubura imirimo ubujura buravuze ubuha hano mu Rwanda uragira gutyo ugasanga inzu bayicukuye abantu barimo bagiye kwiba iki kera bajyaga biba amafaranga ariko ubu ngubu abantu barajya kwigucukura inzu bakiba ibigori bakiba uwo wabonye ufite ibishyimbo cyangwa se ibindi byo kurya bakajya kubyiba imagine aho ngaho niho u Rwanda rugeze aho ngaho niho abanyarwanda bageze ngira ngo ujye ubibona abantu ngubu basigaye barize kurya imbwa batari basanzwe babikora kubera inzara kubera ikibazo cy'inzara abantu bize kurya amapusi bavuga bati aho kugira ngo dupereka tupfe kubirya wenda bitwice iyo situation niyo iri hano mu gihugu aho abategetsi bakomeje gukavaringa iyi leta bavuga yuko nta kibazo cy'inzara gihari kubera ko ndabona njyewe ikibazo cy'inzara aricyo gishobora gukemura ibibazo hano mu Rwanda kigakuraho FPR n'ubutegetsi bwayo ni n'ubu na Perezida Kagame uyiyoboye kuko ndabona ari inzira nziza yo kugira ngo rwose Abanyarwanda bashakwe cyangwa se bakureho ubuyobozi bubi haze ubuyobozi bwiza butabicisha inzara ubuyobozi bukorera Abanyarwanda cyangwa se bukorera abaturage kubera ko ubu buyobozi abayobozi urasanga nka meya arimo kuvuga ngo nta kibazo cy'inzara gihari arimo protectinga FPR Kagame so biriya byose bari abayobozi baba batangaza amakuru atariyo no ku protectinga Kagame no ku protectinga iyi ngoma ya FPR kugira ngo ikomeze ihemukire cyangwa se ikorera amabi Abanyarwanda vandimwe kuba ndimo kuvuga ibingibi ndimo kunenga ndimo kuvuga ibibazo biri hano mu gihugu ntabwo ari uko nanga u Rwanda nabisobanuye haruguru ahubwo nuko nkunda igihugu cyanjye nkunda Abanyarwanda ntabwo nifuza ko mbona umunyarwanda ajya kwiba ibyo kurya kubera ko yaranduriwe imyaka n'ubutegetsi cyangwa se n'ubuyobozi buri hano mu Rwanda
ntabwo nifuza ko kubona umunyarwanda yagiye kwiba ibyo kurya kubera ko yategetswe guhinga urusenda rukabura isoko. Ntabwo ndi hano nakwishimira yuko umunyarwanda yajya kwiba ibyo kurya, yajya ku guhiga inyamaswa. Guhiga inyamaswa hano mu Rwanda naho birabujijwe, ariko kubera kubura icyo kurya usanga abantu bagiye muri mu mapariki ugasanga barimo kurwana n'abagayide, abagayide barica abahigi, abahigi nabo utanze arica undi. Ibyo byose ni kwa kugonganisha Abanyarwanda bikorwa n'ubu butegetsi, ko ntago ari aho honyine gusa, n'abariya bajya kurandura imyaka usanga hari abataha bafite inguma. Bisobanuye ko imikorere y'iyi FPR, imikorere y'iyi leta cyangwa se iyi regime ari imikorere mibi igonganisha Abanyarwanda, iteranya Abanyarwanda kugira ngo yigumire mu ntebe, kugira ngo ikomeze iterorizinge cyangwa ihemukire Abanyarwanda. Muvandimwe rero Bashire, ndumva naguha umwanya nawe ugakomeza tunasoza, dore ko amasaha nagiye wafata akanya nawe ukagira icyo uvuga soza. Yego, urakoze cyane, urakoze cyane Mvanwe Kayitare. Nta kintu narenza ku byo uvuze, urahibereye, urabibona, unabibayemo buri munsi. Biteye agahinda, biteye isoni kuba muri 2023 Abanyarwanda tukiri muri ibi bintu byo kubura n'ubwisanzure bw'ibanze. Nibutse abadukurikiye bakunze kuvuga ngo bantu b'intore ngo ariko ngakabaye kose ngo mugakira kuri leta y'u Rwanda. Kandi mwashire naguca mu ijambo gatoya. Yego, nta kibazo. Ibi ngibi ni ibintu biba bibabaje, kandi byerekana ko itangazamakuru ryo mu Rwanda rinize ko abanyamakuru ntabwo bisanzuye. N'abagerageje kugira ikintu bavuga bagiye bicwa, abandi barabura, abandi barafungwa. Ibi ngibi ni ibintu biba bikomeye cyane kubona perezida yita Abanyarwanda abantu ibintu bifobagana. Ntihagire itangazamakuru na rimwe usanga ryabivuze cyangwa se ryamaganye izi mvugo. Ibi bikwereka yuko itangazamakuru ryo mu Rwanda rwose hamwe n'ibindi byose mu buryo bwa politike nta space, nta mu buryo bwa ekonome ni monopole. So mu by'ukuri ibintu bibera hano mu Rwanda bigomba guhagarara, kandi bikahagarikwa n'Abanyarwanda kubera ko ibimenyetso bagenda babibona. N'ibitaraza baza azabizana, n'ibitaraza FPR zabizana, ariko njye mbona ko iri mu marembera, kuko ibi ngibi noneho n'ubwiyahuzi. Ibi ngibi ni ugukora ibintu cyangwa se kuvuga ibintu n'uvuga uti n'ubundi nta manda nkifite kubera ibintu nijanditsemo cyangwa se ibyo ntakoreye Abanyarwanda bamvumbuye. Wakomeza na kari agaciyemo. Yego, urakoze cyane kunyunganira. Ndagira ngo ko ibi bintu byose turimo kuvuga mu bibayemo twebwe dufite umutima wo gukunda igihugu cyacu, wo kwanga kurebera urugomo rukorwa mu buryo bwose bubaho, kandi niba ari ibintu ngo twazira. Hari abantu bazanye iterabwoba ridasanzwe ngo nimuvuga biza, kuko mwebwe muri aho ngaho muri danger rwose ako kanya, iri imedia iri ikomanga ku miryango yanyu. Natwe iyi leta ntabwo urabizi ko urugomo rwayo rutagira imipaka, hari aho bigira bati tugiye kugenda kuri uyu muntu uyu n'uyu, ariko ntacyo bimaze kuva mwabikora. Ntabwo abantu bacecetse, ahubwo abantu bakomeza kuza bavuga. Kuva nyewe natangira kuvuga ku maradiyo muri 2023 kwa gatatu mu kwa kane, hari abandi benshi bavuze nyuma yanjye, kandi nabo hari abandi bazavuga nyuma yabo.
duhereye kuri ikiganiro cya rubyiruko kwanguka nabo cy'abagabo muri 2020 kibaye ejo bundi mu mpera za 2022 dutangiranye na Kayitare Ngabo akurikiraho Adam Rugero araza Mugabo James araza hari na Ntwari hari Aline Ndabaga hari n'abandi mutazi dutegura na duhana makuru ariko batarajya muri kondisiyo zibemerera kuba bavugira kuri radio Kakanya ndonese urwo rugomo rumaze ikigwere hanyuma kuvuga ibitagenda kuva ryari byabaye ikibazo umuntu ufite ubushake bwo gukora neza kuvuga ibitagenda neza bibe ikibazo ku muntu ushaka gukomeza gukora nabi nta kindi bigaragaza mwe mu muvugira rero umenye ko urwo rugomo rwe namwe ruzabageraho ntago mbifuriza ariko ruzabageraho benshi bakoranye nawe arabivugana ikibazo cy'inzara gikomeye cyane ejo bundi hari umuntu wanditse ahantu ku rubuga ati kugimbwa bitwaye iki ko mushunwa bazijya mwe muravuga iki niba abantu babaye formaté bumva ko ikintu cyose leta y'u Rwanda cyangwa se kibaye mu Rwanda iyo cyanengwa kitanengwa cyitiriwe cyangwa se gikirwa ku gatwe ka FPL ariko abantu bagomba kumva isano iri hagati niyo politiki yo gukinesha abantu nkana kubicisha inzara bagomba kumva isano iri hagati y'ibyo bintu n'uburyo abaturage bageraho bagahindura imyitwarire bagahindura imibereho bagahindura strategi zo kubaho kugira ngo bashe guhumeka niba umunyarwanda yaragezaho yirata akajya bangwa intama ngo ziribwe n'abatwa urumva ko nuko bagaba bazi ko bafite ihene nyinshi n'inka nyinshi n'inkoko nyinshi zo kubya bakuba wenda ko intama zaribwe n'abandi bantu nawe ni umuco mubi nyaka tubeshye ngo sosiyete y'u Rwanda ngo ni nziza ntabwo ari nziza abantu uheza abandi bantu ngo nuko ngo bitwa abatwa seka no kubitindaho ariko niba abanyarwanda bagezaho bavuga batugiye kujya injangwe n'ipusi n'amasiha n'ibiki byose n'imbeba ni ukubera ko politike mbi ya FPR ibagejeje aho ngaho ntibashobora kwemera gupfa niyo myaka murimo kubarandurira mu minsi iri imbere muzajya muza kuyirandura musange barahagaze barabategereje muhangane nabo babangire ko muyirandura Kagame abagukorera ntabwo ndi bubavugeho ni amahitamo yabo ni akazi kabo bazabyirengera ibizaba cyangwa se bazakomeza babyungukiremo ariko reka mbwire Perezida Kagame Ceausescu yakoze nkawe Hitler yakoze nkawe Stalin yakoze nkawe Mussolini yakoze nkawe Idi Amin Dada yakoze nkawe Mobutu Bokassa Blaise Compaoré abo bose bakoze nkawe niki utabona ko ukomeza ugenda wicukurira rugobo ugamije koreka imbaga ugamije kujyana abantu benshi bashoboka ngo wagiye wakunze kubivuga ariko niki utabona ko muri uwo mugambi muri ubwo busazi muri ubwo bwiyahuzi niki utabona ko sosiyete nyarwanda harimo n'umuryango wawe mugari wabo umuryango wawe direct n'umuryango wawe mugari yaragaragaye mu mateka ubu ngubu nta nubwo nzi abantu bagira icyo bafarana Hitler ntabwo nigeze mbumva ndabumvise ahantu hamwe gusa baragiye wenda muri Amerika ariko baravuye mu Budage ibintu ibikorwa aba banyagitugu bakora bibagirwa ko bigira ingaruka ku miryango yabo generation kuri generation ibintu ari bishoboka mwabihagarika ntacyo bimaze abanyarwanda ni abanyamahoro dore wabagize ibifo bagana niko bita ununa mu yicumu kibazo cy'inzara ukagikemura abantu bakihaza mu biribwa abaturage bagatungana bakamererwa neza hari ibindi bihugu birimo abantu batinze ku butegetsi kandi abaturage baticwa n'inzara bikunanije iki ibi rero ni binakomeza niho duhera tuvuga ko tukurwanya kandi ngo tukikunenga turakurwanya uzabikomeza dukomeze tukurwanya
nubihagarika ubwo tuzaganira turebe ubwo abanyarwanda bashobora kongera kuba bagira ubwisanzure mu gihugu cyabo nibyo nibyo bashinja ngo barafobagana ubwisanzure buhari nago bafoga nago bafobagana ibyo ngibyo ubita ngo bafobagana cyo kugenda nabyemera ngo abanyarwanda ari abanyabwenge cyane bavuga bati ndaceceka nishaka nciriremo umunsi amarembo yafungutse ubwo nanyu nzaho nzanyu niko abanyarwanda bameze niko twabaye nuko baho tubara ntago tuzi guharanira uburenganzira bwacu tubaho twiga tubaho twiga kwihanganira igitugu kwihanganira amabi kwihanganira umushefu ariko rwose nongere nsabe Perezida Kagame niba ari bishoboka ibyo wakoze imyaka 30 ishize ntacyo byatanze n'ubu mbibaza cyangwa se mbivuga nta kizere mfite ko uzabyumva cyo ni cyambere ariko uzabyumva ariko nta kizere mfite ko ushobora no kubitekereza ngo ugite wa mugana ibintu wasanga bifite ishingiro kora we nakubwonko bwa bataruko buremye niba taruko bumeze rero mu gihugu ni hagaragara intwari zisubiza ibintu mu nzira niba zidahari asigaye abaturage reka bene cyangwa ku Rwanda nge kuri igihugu cya Congo intambara irakomeje muri Congo amakuru tugenda twumva hirya no hino abana barakomeza gushimutwa hirya no hino hari byo ngabo yari kutubwira ariko ntiyabonetse azabitubwira ubutaha ariko abana barakomeza gushimutwa abana barakomeza kujyanwa muri Congo bakarasirwayo bakicirwayo ni ababyeyi ntibamenye naho bahambiwe ibintu bikomeje gukomerera umwana w'umunyarwanda aho ari hose intambara ndibutsa FPR mafia FPR ko tutayibonamo tutayishyigikiye kandi ko uko mukaza umurego muyikora natwe tuzawukaza tubwira abavandimwe muri Congo ko tutari kumwe namwe bamaze kubimenya tuzakomeza kubishimangira muzajya muri uwo mwobo muziyahura mwenyine ntabwo tuzajyana namwe ubwo nabyo niba rishoboka muzabigarure mu nzira wubahirize ari amasezerano ya Rwanda na Nairobi niki kigoye kwicarana n'abantu ba FDLR n'abandi bose niki kigoye kwicarana nabo kugira ngo abantu bose bagere amahoro karere kagere amahoro n'abanyarwanda bagere amahoro niba muvuga ngo harimo abanyabyaha b'abajenosideri inkiko zibakurikirane zibaburanishe niba fatwa n'ibyaha bahanwe bikurikije amategeko ariko se turabizi ikibazo mufite nese muzahana intera mwizishe namwe mwarishe mwibagirwe izo nkiko nizigenga namwe zabafata kuki atatekerezwa uburyo bwo kugira ngo abanyarwanda baganire ari byo amashyaka ya opposition hafi ya yose yakunze gusaba leta y'u Rwanda ibiganiro twicare tuganire dore ibitagenda neza dore ibyabananiye twe dushobora gukora hanyuma igihugu kibe nyabagendwa kuri buri munyarwanda mwantore mwe mwunguka iki kumva ko Kayitare niba nenze leta y'u Rwanda byagombye kumviramo gupfa ese napfa ibyo banenga bizavaho ese napfa ntabandi bazanenga mutekereze mushyire ubwenge ku gihe mwongere mwibuke gukunda u Rwanda ibindi ndabivuga numva ari ideal numva ari ikintu cyaba kimeze nk'inzozi n'inzozi ntabwo nzi ko nzazikabya ariko twarahagurutse kandi ntabwo tuzigera duhagarara iki kibazo cyazanywe na FP ya Perezida Kagame kitavuye mu nzira mu buryo ubwo ari bwo bwose ntabwo tuzacika intege ahubwo zigenda ziyongera buri munsi n'abantu bagenda biyongera buri munsi bica ba Rwangabo ba Rwisereka bakarigiya ba Rwigara ba Kizito ntacyo byabamariye turahari n'abandi kandi bazaza Kayitare reka ngiye mpinira ahangaha niba ari cyo wongeraho ubucyongereho ariko ndumva twahinira ahangaha kandi ngushimira ubwitange bwawe nanakuragiza Imana mu buzima bwawe bwa buri munsi umutekano sante n'ibindi kugira ngo ukomeze ubutwari bwo kwitangira abanyarwanda n'igihugu cy'u Rwanda. Urakoze muvandimwe Ashire ndumva
cyo kintu notinze mu kimwe cyangwa se ibyo bavuze byose nibyo uko ubyumva nange niko nabo bona bimeze ariko ari akantu uvuze keza cyane uravuze uti iyo wanga kunengwa iyo wanga kukeburwa amabi yawe ubugira ngo ukomeze uyakore iyo wanga ku ngo mwicare muganire ku bitagenda neza ubugira ngo ukomeze ukore ibikorwa byawe by'urugomo nta muntu ukwitambitse cyangwa se nta muntu uvuze sigaho cyangwa se ngo yamagana mabi muvandimwe ndumva nahinira ha byo kuvuga bari byinshi ariko nundi mwanyura hari nahavuba nk'uko bisanzwe urakoze cyane ndagushimira cyane yego ndagushimira cyane nange Imana ikurinde Imana irinde abanyarwanda kandi Imana ikomeze tuyobore muri urugamba rw'impinduka naho ubutaha ko bari badukurikiye urakoze Come on.